iyi miti igaragara ni ukuvuga ngo iyi miti ureba ibasha kuvura kanseri, ikabasha kuvura diyabete. Ni ukuvuga ngo iyo tuvuga kanseri cyangwa se tukavuga diyabete, ni ukuvuga ngo hari kanseri nyinshi cyane zitandukanye, cyane cyane nka kanseri zitandukanye. Hari nka kanseri ifata ku mukondo w'umura, hari nka kanseri ifata ku gifu, hari kanseri ifata mu mubiri mu nda imbere, hakaba na kanseri ifata inyuma ku ruhu. Niyo mpamvu kanseri ugomba kuyirinda ukanayirwanya, kubera ko kanseri ari indwara mbi cyane kandi yica. Uziko kanseri iyo ifashe ku ibere, ibere barica bakarikuraho. Uziko kanseri yifashe ku gitsina, igafata nko ku mboro bayikata bakayikuraho. Ni ukuvuga ngo ubundi kanseri ahifashe barahakata. Ibaze ibere, bakagukata ibere ugasigarana ibere rimwe. Ni nayo mpamvu kanseri nk'izi kanseri nyinshi cyane zigiye zitandukanye ugomba kwirinda kanseri. Urumva nka kanseri gafata ku kibuno, ikibuno bakagikataho. Ni ukuvuga ngo ubundi mu kiganga aho kanseri ifashe barahakata, ariko ubwo ni mu kiganga cya kizungu, kubera yuko uburyo mu kiganga cya kizungu uburyo bavura kanseri bitandukanye n'uburyo kanseri y'abanyarwanda yo mu kinyarwanda ivurwa. Ni ukuvuga ngo kanseri ivurwa mu miti ya gakondo, mu miti ya Rwanda bitandukanye n'uko bavura kanseri. Urugero, abazungu bo cyangwa se ibi mu bitaro nyine bya kizungu, uburyo bo bavura kanseri, iyo kanseri ifashe nko kwibere bo bahita barica. Ariko mu kinyarwanda cyacu, iyo kanseri ifashe ibere, murabizi ko hari imiti basiga kwibere ibere rigakira. Hari imiti y'ifu baba batwitse, bamara kuyitwika bakayivanga n'amavuta y'inka bagasiga kwibere rigakira. Murabizi Rwanda rwo hambere, murabizi uburyo twavuraga kanseri kizungu itari yaza mu Rwanda. Ubwo ndavuga ku gihe cya Gihanga ngoma ijana, uburyo twavuraga kanseri mu gihe cya Gihanga ngoma ijana, iyo warwaraga kanseri y'ibere, hari imiti twatwikaga tukayivanga n'amavuta y'inka tugasiga ku ibere, ibere rigahita rikira. Ariko ubu nge birantangaza bikanambabaza, ni ukuvuga ngo iki kiganiro cyacu waruzi ko kanseri na diyabete bikira. Ni ikiganiro cyitwa waruzi ko kiri kuri channel yitwa Son of Mike Jackson, aho wabasha kumenya kwivura, aho wabasha kwivura ukoresheje imiti ya kinyarwanda, aho wabasha kwivura ukoresheje ibimera by'iwanyu. Ni ukuvuga ngo ahantu kanseri yandurirwa, ubundi itabi kanseri buriya umuntu ukunda kunywa itabi, yaba itabi y'ubugoro, yaba itabi y'ugo mu nkono iri batumura, yaba isigara, buriya itabi ritera kanseri 100%. Jya wirinda kunywa itabi, musore ukurikiranye iki kiganiro, irinde kunywa itabi kuko ritera kanseri. Hari n'inyama, buriya inyama hari ubwoko bw'inyama ushobora kurya, hari n'abazigira imbisi, nazo ziri mu bintu bitera kanseri. Ni ukuvuga ngo kanseri, inzoga nazo ziri mu bintu bitera iki, bitera kanseri. Ni ukuvuga ngo n'aba bastari bisiga tatuwaje nabyo biri mu bintu bitera kanseri. N'amaherena nayo, aba bantu bagenda bitoboza amatwi, hari igihe utobora nko gutwi, ugutwi kugahita kubyimba ngo urashyiraho iherena, uko gutwi kukwabyimba kukazamo kanseri. Ni ukuvuga ngo hari n'ibindi bintu byinshi, nk'ibintu byo muri firigo, ibintu baba bakonjesheje, ibintu by'ibinyobwa byo muri firigo, ibintu byo muri firigo nabyo bitera kanseri. Cyokoza hari n'umuntu ukora impanuka, akaba yakora impanuka akagira igisebe, icyo gisebe akakirwara kikageraho nacyo kikaza kanseri, kikazamo kanseri. Hari ababa bafite kanseri y'imbere mu mubiri, y'inyuma ku ruhu. Ni ukuvuga ngo kanseri ni iri mu bwoko bwinshi.
Hari urumva iyo mvuga mba mvuga kanseri y'ibere, mba mvuga kanseri y'inkondo y'umura, mba mvuga kanseri yo mu gifu, mba mvuga kanseri y'inyuma ku ruhu. Ni ukuvuga ngo hari ubwoko bwinshi bwa kanseri, ariko mu Kinyarwanda twebwe dufite uburyo tuyivura kandi twifashishije imiti gakondo. Nk'uko mu gihe cya Gihanga ngoma ijana twavuraga iyi ndwara nk'iyi ya diyabete y'amasukari menshi. Urumva wenda kera ntago izi ndwara zitwaga diyabete, nta nubwo zitwaga kanseri. Ni ukuvuga ngo mu gihe cya Gihanga ngoma ijana izi ndwara zabaga zifite amazina yacyo, nk'uko wakumva igisheye, nk'uko wakumva ikirashi, iyo ni mbese ukumva ubundi kirashi cyabaga. Ni ukuvuga ngo twebwe dufite ukuntu twavuraga kanseri ariko ititwa kanseri, dufite ukuntu twavuraga diyabete ariko ititwa diyabete. Urabona hari ubwoko bwa diyabete, hari diyabete iterwa n'amasukari menshi, urumva hari n'indi diyabete idaterwa n'amasukari. Urumva ni ukuvuga ngo hari kanseri z'amoko abiri, kanseri iterwa na diyabete n'amaraso, kanseri iterwa n'amasukari menshi, hakaba n'indi diyabete idaterwa n'amasukari menshi. Ariko cyane cyane n'iyi iterwa n'amasukari menshi tuba dufite imiti ikura amasukari mu mubiri, amasukari mu mubiri akakuva mu mubiri, umubiri wawe ukongera ukaba mutaraga. Ni nayo mpamvu umuntu urwaye diyabete arazahara cyane, kubera ko umuntu urwaye diyabete ubundi cyane cyane nk'iyi diyabete y'amasukari, abantu bakunze kurya abantu bakunze kurya ibintu birimo amasukari menshi bakunze kurwaragurika diyabete, abantu bakunze kurya ibisheke bakunze kurwara diyabete, abantu bakunze kurya imineke cyane bakunze kurwara diyabete, abantu bakunze kurya aya masukari yo mu nganda bakunze kurwara diyabete. Ni ukuvuga ngo ubundi ibintu byiri birimo amasukari menshi bitera diyabete. Ujye ubyirinda rero ibintu birimo amasukari menshi, kubera ko bikugiraho ingaruka. Uretse yuko n'umubiri wacu yego nawe ukeneye amasukari, ariko haba hari urugero, biba bisaba kugira ngo wegere umuganga agufashe. Waruzi ko iyi miti ivura diyabete? Ikiganiro rero ni Waruzi ko, Waruzi ko mukigezwaho na muganga Emma. Muganga Emma nize muri mu kigo cya Aga Rwanda Network. Ni ikigo cy'abavuzi gakondo twigishwaga na Miranga Polo. Ni ukuvuga ngo twigaga gukora imiti, kuyitegura, imiti ikaba yamara igihe kirekire. Twiga ibyo kuvurisha ibimera. Uretse yuko icyo kigo cyafataga n'ubundi abasanzwe ari abaganga, nanjye nagiye kwiga muri icyo kigo ni mu buryo bwo kwihugura, kugira ngo mbone n'impamyabumenyi n'impamyabushobozi. Nagiye muri icyo kigo kugira ngo mbashe kuba umuhanga, kuko nagiye muri icyo kigo mfite ubumenyi, nshaka kugira ngo nongere ngire ubumenyi busumbuyeho buri hejuru. Niyo mpamvu rero wowe udukurikirana iki kiganiro ushobora kwiga kugurukisha amababa yawe, ushobora kumenya kwivura, ushobora kumenya gukoresha imiti gakondo. Unukurikirana iki kiganiro Waruziko. Iyi Waruziko yacu hari episode ya mbere twakoze, hari na episode ya kabiri twakoze, hari na episode ya gatatu twakoze, na episode turimo gukurikirana. Ni ukuvuga ngo rero mu gihe ukurikirana episode zacu iyi Waruziko, ni ukuvuga ngo ubasha kuba umunyabwenge, ubasha kuba umuhanga, ubasha kumenya uburyo wakirinda indwara, uburyo wakivura indwara, uburyo ushobora gufasha familia yawe, uburyo ushobora kubabwira uburyo bakirinda kanseri, ukabasha kwirinda kanseri, ku buryo ukirinda kwishyiraho ibyo bya tatuwaje, ukirinda kwitobora amatwi, urumva, ukirinda ibintu byose byagutera kanseri, ukirinda itabi kuko ritera kanseri, ukirinda inzoga, ukirinda ibintu byose bitera
kanseri kuko ni byinshi, hari ibyo muri frigo, hari inyama, hari ibintu byi, hari ibintu urumva ibyo bintu umva nimba bavuga ngo itabi ni ribi, urumva itabi yurinweye riragenda rigatobagura ibihaha, ibihaha byamara gutobagurika ha bikakuvira bikaba byakuviramo kanseri. Inzoga rero iyo zimajije kuba nyinshi mu mubiri ziragenda zikajya mu mwijima zikangiza umwijima bikaba byakuviramo kanseri. Uretse nibyo hari ibintu byinshi cyane ugomba kwirinda. Irinde rero kuko kwirinda biruta kwivuza. Wirinde ibintu byagutera diabete, wirinde n'ibintu byagira gute byagutera kanseri. Rero mu bintu byagutera diabete, diabete urabizi yuko hari ibintu by'amasukari menshi. Muri ayo masukari menshi rero wirinde ibi bintu by'imitobe, ibi bintu by'amaji, ibi bintu bitera diabete. Ni nayo mpamvu abakire aribo bakunze kurwara kanseri na diabete. Urabizi si mpamvu abakire bakunda kurwara diabete na kanseri, nuko cyane cyane ibi by'amasukari, ibi byiki ubusanga abakire binywera ibintu by'amata, binywera ibintu by'amaji, binywera ibintu by'amafanta, binywera ibintu byavuye mu mafirigo, binywera ibintu mbese ibi bigohereye. Ni nayo mpamvu abakire cyane cyane bafatwa n'ubu burwayi bwa diabete. Rero nkuko nababwiye nize mu kigo bita Aga Rwanda Network, aha niga no muri hariya kuri Sky hari ikigo kigisa kigisha massage, niga ibijyanye na massage kuba navura umuntu dukoresheje kumukanda kanda mu buryo dukora massage, ukanda ahantu hababara aha, ariko bisaba bisabye kugira ngo ube warabyize, ntago ari ngombwa kumva mbivuga ngo ube wagira gute ngo ube nawe wahita ubikora. Icyo koza ushaka ko nguhugura, ukaba washaka ko nkwigisha kuvurisha massage ku hot stone therapy cyangwa se kuvurisha romi massage cyangwa se kuvurisha mbese ni ubwoko bwinshi bwo gukoresha massage. Hari massage yo mu birenge, ugenda ukanda kanda mu birenge kandi burukuka barahukanze bikaba buriya mu kirenge cyawe, ushobora kuvura impyiko, umwijima, kuvura igifu, umutima kandi ukanda kanda mu birenge. Ariko ibi bisabwa kugira ngo ube warabihuguriwe, ube ufite impamyabushobozi, ube ufite impamyabumenyi, ube ari ibintu wize ku buryo wanabasha no guhugura abandi. Ushaka kugira ngo nguhugure mbe nakwigisha, ube wamenya kuvura ubuvuzi bwa massage, ushaka kugira ngo ube waba umuganga nkakwigisha kuvura ukoresheje massage, ushaka ko nabikwigisha kuko njye narabyize, mfite impamyabumenyi, mfite n'impamyabushobozi, narabyize mu kigo cya Rekiraho Emmanuel narize. Nawe ushaka rero kugira ngo nkwigishe ube wabona seretifika, wamamagara kuri 0782513554 cyangwa se 0725059110 cyangwa se 0735211695 cyangwa se iyi nimero yanjye yo kuri WhatsApp ariyo 0785215054. Turakomeje rero ikiganiro cyacu cyitwa Waruziko. Iyi Waruziko rero niyo iyi Waruziko, Waruziko ushobora kuvura kanseri igakira, Waruziko ushobora kuvura diabete igakira. Ni ukuvuga ngo tugiye mu kinyejana cya kera, nyine tugiye ku gihe tugiye urabona ku gihe cya gihanga ngoma ijana, u Rwanda nyine rutangiwe guhangwa, no kuvuga ngo abakurambere bacu ba mbere
nuko navuga abakurambere bacu ba mbere, hari abavuga Adamu na Eva, ariko twe nk'abanyarwanda nyine dufite ba gihanga bahanze uru Rwanda. Ni ukuvuga ngo nta mavuriro ya kizungu yari yakagera mu Rwanda. Iyo twaterwaga n'ibyorezo tugaterwa n'indwara, twishakaga imiti, tugashaka imigombe, imikubashengero, iminyagasozi, umukorokombe, igisura, magaru, igikakarubamba, umwenya, urugarura, umumena mabuye, tugashaka umunyagasozi, tugashaka umukorokombe, tugashaka za rwiziringa, tugashaka ibi igisura, tugashaka intare y'irungu, tugashaka umugendajuru, tugashaka umumenura nkuba, tugashaka umugombe, tugashaka igifashi, tugashaka uruheza, tugashaka ikinetenete, tugashaka ivuma vuma, tugashaka ibiti byinshi cyane, igifashi. Ni ukuvuga ngo ntabwo navuga amoko y'imiti kuko ni menshi, ntabwo navuga ngo nyarangize, ariko biba bisaba kugira ngo ube uzi, kuko muri ibyo biti mvuze haba harimo ibyangiza umubiri, hakaba harimo n'ibikiza umubiri. Ushobora kubikoresha nabi bigakiza umubiri, ushobora no kubikoresha nabi bikangiza umubiri. Ni ukuvuga ngo nka rwiziringa, yo ushobora kuyikoresha nabi n'umuntu akaba yakangirika, kuko irwiziringa abazungu banayikoramo ibinini. Ni ukuvuga ngo ni imiti yacu nayo bayikoramo, imiti bakayikoramo ibinini. Ariko ubundi rwiziringa ntago inywebwa, ababyumva nyine, rwiziringa ntago inywebwa. Ni ukuvuga ngo muri iriya miti navuze harimo inywebwa, harimo n'itanywebwa, urumva? Niyo mpamvu ugomba kuba warabihuguriwe, kuko ushobora kumva abantu bavuga imiti ukirukanka ngo ugiye gufata imiti. Ugomba kubanza ukamenya yuko muri iyo miti wasoromye harimo inywebwa, harimo n'itanywebwa, ukaba ubizi. Ariko bisaba kuba waregereye abahanga babyize, babihuguriwe. Ntago ari ugupfa kuvuga ngo ugiye gukoresha ibi ngibi, cyangwa se ubone nk'ubu nashyizeho ifoto y'imiti, ubu ugiye guhita uvuga uti reka nyifate mite nyikoresha. Oya, egera umuganga akwereke uko bikorwa, akwereke igipimo cy'imiti, akwereke ukuntu umuti utegurwa, umuti uburyo bawukora. Ntabwo ari ngombwa ngo ubone ifoto nashyize hano imbere kuri YouTube, nubone iyi miti nashyizeho ngo ivura kanseri na diyabete, wowe uhite uyifata, uhonda uvuge ngo ugiye kuyinywa. Oya, jureka umuganga gusobanurira, kwereka uko bikora n'uko bikoreshwa, cyangwa se umuhamagare akugira inama, kwereka ati uyu muti ukoreshwa gutya na gutya. Ntukabone ifoto ngo ugiye guhita usekura ngo ushyire, ngo ugiye guhita usekura utazi, kuko muri iyi miti mba nkweretse hano kuri Nuza, hano kuri YouTube, haba harimo inywebwa n'itanywebwa, haba harimo inywebwa n'itanywebwa. Ibyo rero umuganga ugomba kuza umuganga akagusobanurira, akakubwira ati iranywebwa, iyi ntago inywebwa. Turakomeje rero, turakomeje ubwo turi mu kiganiro Waruziko. Waruziko ni ikiganiro mubona kuri YouTube. Waruziko twigiramo ibintu byinshi: ubuhanga, ubuvumbuzi, ubushakashatsi, imiti ya kinyarwanda, kuvura uburwayi, uburyo umuntu yakirinda uburwayi, uburyo umuntu yabukira. Twigiramo iby'imibumbe, twigiramo ubushakashatsi, ubumenyi, twigiramo siyansi. Murabizi muri siyansi hari byinshi cyane nagiye mbagezaho, mbabwira y'ukuntu abantu bize siyansi nyine, abantu bize siyansi zimene nyine nk'ubumenya muntu. Ubundi siyansi ni ubumenyi. Ni ukuvuga ngo siyansi rero ni abashakashatsi, ni abavumbuzi, babasha kuvumbura, babasha kumenya. Nka siyansi
akenshi nk'aba bantu bize siyansi bakunze guhakana teoloji, kuko umuntu wa siyansi yemera yuko umuntu yaremwe mu buryo nk'uko inda yaremwe, ntago yemera yuko umuntu yaremwe n'Imana. Kuko umuntu wa siyansi, umuntu wize siyansi ntago yemera ko n'Imana ibaho. Umuntu wize siyansi ntago yemera ko Imana ibaho, ahubwo umuntu wize siyansi yemera yuko umuntu yaremwe, yemera yuko umuntu yabayeho kubwo kubwo ibintu runaka byihuje bikabyara umuntu, umuntu akavuka. Reka aka kantu nkasubiremo kugira ngo kumve neza. Umuntu wize siyansi nyine akaba yarayimenuje akiga hanze, akiga mu bihugu bikomeye, umuntu wize siyansi, kuko abantu bize siyansi ntago bemera yuko Imana ibaho, bemera yuko ubuvumbuzi n'ubushakashatsi bwabo ari bwo buhanga bwabo. Noneho iyo bavumbuye ku kiremwa muntu, bavuga yuko umuntu yabaye yabonetse nk'uko inda iboneka. Urumva aka kantu? N'umuhanga w'umushakashatsi bita John niwe wambwiye ati ubundi umuntu yabayeho nk'uko indi baho. Njye byarantangaje binantera n'ubwoba, arimo kuma urugero uburyo ukuntu inda ivuka, ukuntu inda yabayeho. Kandi inda ni ikinyabuzima, inda iva amaraso, inda iragenda, inda urayimena ikava amaraso. Inda rero ikigaragaza ko ari ikintu gifite ubuzima, inda ibasha no kubyara ikindi kinyabuzima ikabyara umugi, kandi umugi nawo urawumena ugasanga ufite ubuzima. Inda irakurya ukumva ko ari ikintu kikuriye. Avuga yuko ubushakashatsi bo bakoze baje gusanga umuntu yarabayeho nk'uko inda yabayeho. Urabona inda, ukugira ngo inda ivuke ni ibintu bibiri biba byahuye, haba harimo ubushyuhe, haba harimo umwanda, haba harimo, urabona nk'iyo wambaye nk'umwenda ukakumaraho igihe kirekire utoga utagira gute, ni ukuvuga ngo ujya gusanga muri wa mwenda ugasanga hajemo ibindi binyabuzima nk'imigi, inda. Urabona nk'iyo ufashe nk'icupa ukarishyiramo amazi ugapfundikira, uza gusanga ya mazi haraje minyo, haraje mutundi tunyabuzima. Buriya nko mu nyanja harimo tunyabuzima twagiye tuvuka gutyo. Urumva? Niyo urabona nk'igiti, hari igihe igiti kimera kikazana amashami, bibabi, kikazana indabo, muri urwo rurabo hakavukamo ikinyugunyugu. Urumva igiti kibyaye iki? Kibyaye urunyugunyugu. Wenda urugero, uziko waruziko ikinyabwoya nacyo iyo kimajije gupfa nyuma y'igihe gitoya nacyo kibyara urunyugunyugu? Ni ukuvuga ngo hari ibintu bigenda bivuka. Nko mu byatsi hari icyatsi ugira gutyo ukagishwanyaguza ugasanga hagati muri icyo cyatsi harimo ikinyabuzima. Reba nk'igisheke. Nk'igisheke nacyo hari igihe ukirya wagera imbere ugasanga harimo icyo bita ikinyabuzima cyaje nyine utazi ukuntu cyahageze. Ubwo turi ku bushakashatsi bwa siyansi, uzarebe urimo gukata nk'ishu, ishu naryo urarikatuka tukaza kugera ku kinyabuzima gifite amaraso, kandi ugasanga harimo agasimba k'akanyabuzima, ukavuga utaka agasimba kagezemo gate muri iri shu. N'igisheke nacyo ushobora gusanga gifitemo akanyabuzima mo imbere, ukibaza uburyo ku kanyabuzima kavutse mu gisheke. Cyangwa se nk'ishu, ushobora gusangamo ikinyabuzima mo imbere mu ishu. Cyangwa se ushobora gusangamo, ni ukuvuga ngo ushobora gusangamo ikinyabuzima kigiye gitandukanye. Ni ukuvuga ngo akenshi na kenshi muri iki kiganiro waruzi ko ujye ugikurikirana, hari ibintu byinshi cyane twagiye twigiramo, harimo ubushakashatsi, harimo ibintu bitandukanye bigiye dushakira muri ubu bushakashatsi. Ni ukuvuga ngo ikintu wakora kugira ngo ubashe kuvumbura, ni ukuvuga ngo akenshi na kenshi ukuntu ibi biganiro uburyo tubikora ni ukugira ngo umenye ubwenge, umenye ubuhanga, ubumenyi. Urabona ufashe nk'urutoki,
urutoyi narwo ruba rufitemo agasimba m'imbere. Ni ukuvuga ngo ako gasimba ntago umenya uburyo kageze mu rutoyi. Ni ukuvuga ngo urutoyi uzafate nk'ino ugenda uzisatura uzisatura, hari urutoyi uzasatura ugasanga harimo agasimba. Ni ukuvuga ngo rero iyo usatuye urwo rutoyi ugasanga harimo agasimba, wibaza uburyo ako gasimba kagezemo, ukibaza uburyo ako gasimba kavutse. Ni nayo mpamvu abashakashatsi, abantu bize siyansi, bavuga yuko ikiremwa muntu nacyo kisanze gutyo. Bavuga ngo ikiremwa muntu nacyo kisanze nk'uko ka gasimba wagasanze hehe mu rutoyi, nk'uko ka gasimba wagasanze hehe wagasanze mwisho, nk'uko ka gasimba nanone wagasanze hehe wagasanze mu gisheke. Ni nayo mpamvu uriya Salomo yavuze ngo abantu n'inyamaswa ngo ni kimwe. Ubwo ni ijambo ry'Imana ari muhanga ya Salomo w'umunyabwenge wavuze ati abantu n'inyamaswa ni kimwe naho bataniye. Ni ukuvuga ngo inyamaswa nazo zigira amaraso, zirababara, zigira gute. Ni nayo mpamvu abazungu bavuga yuko umwirabura yavuye ku nguge. Niyo mpamvu ngo umuntu n'inyamaswa naho baba bataniye. Ariko ni ukuvuga ngo uburyo n'aba bashakashatsi iyo barimo kuvumbura inkingo bifashisha inyamaswa, bakavuga ati uyu muti tuwuteye inyamaswa, tukabona inyamaswa nta kintu ibaye n'umuntu ntacyo yaba. Ni ikigaragara ko umuntu n'inyamaswa bafite aho bahurira. Uzarebe nk'iyo barimo gukora ubushakashatsi bagatera nk'urukingo inyamaswa runaka, iyo nyamaswa iyo bayiteye urukingo igahita ipfa. Bahita bavuga bati n'umuntu nawe tumutweye uru rukingo nawe yapfa. Ni ukuvuga ngo n'ubushakashatsi akenshi nyine ubushakashatsi babukorera ku nyamaswa, kugira ngo ikiyo nyamaswa ibaye n'umuntu nawe abe yakiba. Ni ukuvuga ngo iyo bateye umuti inyamaswa bakabona nta kintu ibaye, bizera yuko n'umuntu nawe nta kintu yaba. Ariko hari inyamaswa zigira ubudahangarwa, ziba zifite abasirikare benshi barinda umubiri, ariko hari n'inyamaswa ziba zifite abasirikare bake. Iyo babishyize muri laboratwari bahita babona inyamaswa bagomba gukorera. Hari abakora ubushakashatsi ku mbeba, hari abakorera ubushakashatsi ku nyamaswa zigiye zitandukanye, z'amatungo cyangwa se ziribwa n'izi zitaribwa. Ni ukuvuga ngo inyamaswa nyinshi bakunze kuzikoreraho ubushakashatsi n'ubuvumbuzi. Tugikomeje rero ku kiganiro cyacu, nk'uko nababwiye dufite byinshi cyane twigiramo muri Waruziko. Waruziko nawe ubwawe ushobora kuba ufitemo ubuhanga, ubumenyi Imana yaguhaye. Imana iravuga ngo mbahaye ubutware bwo gutegeka inyamaswa zose zo mu ishyamba n'ibimera byose. Ufite ubutware bwo kubitegeka kandi bikabaho. Ni nayo mpamvu uri Imana, ubu ushobora kugira nawe ibyurema bikabaho, kuko ibi byose byo ku isi ubifitemo ubutware, ubifitemo imbaraga zidasanzwe, kubera ko nawe urakamana gatoya. Hari ibintu bimwe na bimwe wabasha gukora. Ni nayo mpamvu nkubwira ngo urakamana gatoya, kubera ko hari ibintu byinshi cyane abanyabwenge bagiye bavumbura imigabane iri ahantu hejuru utabasha kugera, hagerwa n'ibyogajuru. Urabona nk'uyu mubumbe wa Mars. Uyu mubumbe wa Mars wavumbuwe n'abashakashatsi b'abanyabwenge. Uyu mubumbe wa Mars ni umubumbe umeze nk'uyu mubumbe wacu w'isi. Uyu mubumbe wa Mars. Ni nayo mpamvu abantu benshi bifuza kuzajya gutura kuri Mars. Uyu mubumbe wa Kepler. Uyu mubumbe wa Kepler ni umubumbe
abantu benshi cyane bifuza gutura kuri kepurere kuko uyu mubumbe umeze nk'isi ni umubumbe ujya kumera nk'isi ni nayo mpamvu abantu benshi nanone bifuza gutura kuri uyu mubumbe nanone wavumbuwe witwa Giriyesi ni umubumbe nanone umeze nk'isi ujya kumera nk'isi yaba uyu mubumbe wa Marise yaba umubumbe wa Kipurere yaba n'uyu mubumbe witwa Giriyesi rero ni umubumbe ujya kumera nk'isi abashakashatsi abanyabwenge ni nayo mpamvu nakubwiraga ni nawe urakamana gato umwana w'umuntu akora icyogajuru kikagenda kikarenga ibi bicu kikagenda kikavumbura indi mibumbe indi migabane ni nayo mpamvu nawe ukurikiye iki kiganiro nawe uri akamana gato niko Imana yavuze ngo narabaremye haburaho gato ngo mumere nk'Imana ariko irongera iravuga ngo muri utumana duto ya no kuvuga ngo rero hari undi mubumbe witwa Kepurer Kepur no mubumbe witwa Kepure ni Kepure 62 uyu mubumbe rero witwa Kepure 62 uyu mubumbe nawo umeze nk'umubumbe wacu wo kuri isi umeze nk'iyi si yacu nyine iyi si yacu rero ukuyibona nyine yisi yacu yisi yacu nayo ni umubumbe uba wikaraga urumva ugatekereza uti si nimbisi yacu yikaraga umuntu ntiyakikubita sakagwiserere ariko niko bimeze n'ubushakashatsi n'ubuhanga n'ubuvumbuzi n'ubwenge n'ubwenge nawe utabasha gutekereza kubera ko iyisi yacu yego irikaraga kandi nubwo yikaraga tuyihagazeho ntitugwa nitugira n'isereri uretse ko hari indi mibumbe imeze nk'iyisi yacu nk'uyu mubumbe bita Kepure 62 ni Kepure 62 abahanga nyine namwe mukuri iki kiganiro murabizi yuko uyu mubumbe ujya kumera nk'isi uyu mubumbe bita Kepure 62 hari n'undi mubumbe rero nawe wavumbuwe abashakashatsi benshi abantu bafite ibyogajuru murabizi ko abahanga cyane mu kuvumbura iyi migabane abantu baba bahanga bazi kuvumbura iyi mibumbe y'isi harimo nka Amerika, Urusiya, Ubushinwa, Ubuyapani, Abanyaburayi, Abanyeziya mbese ni kuvuga ngo benshi cyane babasha kujya mu kwe babasha kujya babasha ku ibyo bafite ibyogajuru bibasha kugenda bikagera kure bikavumbura indi migabane hari undi mugabane rero uyu mugabane bawita Giriyesi uyu mugabane bita Giriyesi 662 uyu mugabane rero bita Giriyesi 662 cha ni ukuvuga ngo uyu mugabane umeze nk'isi ni umugabane wavumbuwe n'abanyabwenge uyu mugabane umeze nk'isi nta utandukaniye n'isi ni ukuvuga ngo ni nayo mpamvu abanyabwenge bavuga ngo iyi si yacu iramutse ishaje dushobora kwimukira nko kuri Mars ni nayo mpamvu abanyabwenge b'abashakashatsi bavuga yuko iyi si yacu igenda isaza bitewe n'iki n'ibi byutsi by'inganda bitewe n'iyi myanda bagenda banaga mu ruzi bitewe n'iyi n'abantu bagenda batema amashyamba abantu bagenda batwika amashyamba bitewe n'ibindi bintu kubera ko iyi si yacu igenda yangirika dushobora kwimukira kuri Kepurere dushobora kwimukira kuri Giriyes dushobora kwimukira kuri Kepur 62 dushobora kwimukira kuri Giriyes 662 cha iyi n'indi mibumbe iteye nk'isi ni nayo mpamvu iki kiganiro cyacu cyitwa iki kiganiro dukora cyitwa ni ikiganiro cyiza cyane nanjye nkunda cyitwa Waruziko iyi Waruziko rero yacu
irimo ubuhanga, irimo ubumenyi. Kandi noneho iyi waruziko ibyo tuvuze muri waruziko episode ya mbere bitandukanye n'ibyo tuvuga muri waruziko episode ya kabiri. Iyi waruziko igira episode. Ni nayo mpamvu umuntu yiga yunguka ubumenyi, ubuhanga, kumenya kwivura, ubushakashatsi, ubumenyi. Yunguka ibintu byinshi kubera ko njyewe nge umwarimu nabashije kwiga, mbasha kubona impamyabushobozi, mbasha kubona impamyabumenyi, nize na theology muri International Victory Bible Chain, ni ikigo cy'Abanyamerika, nize muri University y'Abanyamerika yitwa International Victory Bible. Okay, reka dukomeze rero. Waruzi ko ari ikiganiro mukurikirana kuri YouTube? Waruzi ko umuntu ashobora kwigura mutako? Ibyo ni ibintu byoroshye cyane kumva umuntu ukoresheje igicucu. Wari uzi ko umwana ashobora kurwara ibicurane, ugafata bya bicurane byo ukabisiga ku kibabi cy'igitovu ukamanika ahantu harimo kuzamuka umwotsi uko icyo gitovu kigenda acyuma n'ibicurane na byo by'uwo mwana bikagenda bikira. Wari uzi ko ushobora kuba urimo kugenda mu nzira ugatokorwa, wamara gutokorwa ugahita ufata itaka ukajya indenge ukavuga ati ntugatokorwe ukenda kukira. Wari uzi ko ihwa rishobora kukujomba mu kirenge, ihwa ugahita urikura mu kirenge ugahita urijomba mu misatsi ukavuga uti wawe ntukongere kuva ngo mu kirenge ukundi ahubwo ujye ujomba hano. Ukimara kubikora cya gisebe gihita gikira ako kanya, ako kanya gusubiremo. Ihwa rishobora kukujomba mu kirenge ugahita urikuramo ugahita urijomba mu musatsi ukavuga uti wawe ntukajomba mu kirenge ahubwo ujye ujomba igisebe gihita gikira. Ushobora kuba urwaye ikinya. Iyi ni waruziko. Waruziko ushobora kwivura nta muti ukoresheje. Ushobora kuba urwaye ikinya ugakubita ku kaguru kafashwe n'ikinya, ugakubita ukavuga ugakubita n'ingumi ku kaguru kafashwe n'ikinya ukavuga uti wakinya we fa ku giti jya ku muntu ugakubita hasi. Ni ukuvuga ngo ubutaka ubuhinduye umuntu, ako kaguru kawe kafashwe n'ikinya ugahinduye igiti ukavuga uti wenda ugiye kwivura kugira ngo ikinya gikire nyine, wafashwe n'ikinya ku kaguru ugakubita igipfunsi ku kaguru ukavuga uti wakinya we wakinyawe ubwo akaguru kawe ugahindura igiti nyine. Ati wakinyawe ugahita ukwita kuri ako kaguru kawe. Ati wakinyawe va ku giti jya ku muntu ugahita ukubita hasi. Ni ukuvuga ngo ukubita ku kaguru kawe uvuga uti wakinyawe va ku giti ugahita ukubita hasi ukavuga uti wakinyawe jya ku muntu. Urumva ni akantu koroshye. Ukubita ku kaguru kawe uvuga aya magambo, ukubita ku kaguru ugahita ukubita no hasi kugira ngo ikinya kikuveho kijye hasi. Ni mbese ni ibintu bibiri bukoresha nyine. Ukubita ahantu habiri, ukubita ku kaguru no hasi. Ukubita ku kaguru uvuga uti va ku giti ugahita ukubita hasi jya ku muntu. Urabona hari nk'umuntu aba arwaye nk'itsepfu ushaka kumuvura nta muti ukoresheje, uwo muntu ugahita umutungura ugahita umubwira uti wibye. Mu gihe akigitekereza ahantu yibye ati se nibye hehe, wa mutunguye nyine wabonye ko afite itsepfu ugahita umubwira uti wibye wibye. Ukimutungura ya tsepfu ihita igenda. Urumva ni mu buryo bwo kwivura.
akenshi hari n'abantu bivura amasazi bagakozaho umwuko kandi bagahita bakira. Hari abantu bivura bakoresheje imigenzo, umuntu akaba arwaye amahumane, amahumane ukayavuma ukoresheje amacanshwa agahita agenda. Umuntu ashobora kuba arwaye amasununu ukayaciraho ukayavuma ngo wa masununu we ntukongere gufata kuri uyu mubiri ukundi, amasununu agahita arigita akagenda. Iyo ni uburyo bw'imivurire udakoresheje imiti, uburyo ushobora kuvura umuntu nta muti ukoresheje. Umuntu ashobora kuba ahora agenda agwirirana sitara agira gute, ukabyuka mu gitondo cya kare ugafata igishi, ukabyuka ninjoro nyine mu mwijima ukamushorera ukagenda umurika ibirenge by'umurike ibirenge byo, ukamubwira uti ntuzongere gusitara ukundi, cyangwa se ntuzongere kugwa mu cyobo ukundi. Ukabyuka ari nka ninjoro ukagenda umurika ukamubyutsa. Ni mu buryo bw'imigenzo, uburyo ushobora gukora umugenzo umuntu agakira, ukagenda umurika amano ukavuga uti ntuzongere kugukundi, cyangwa se ntuzongere kuvunika ukundi. Ni buryo bw'imigenzo. Urabona nk'umwana hari ukuntu bakomeza nk'umutwe we kugira ngo umwana ataza, umutwe we ujye uhora ukomeye ku buryo umwana w'uruhinja umutwe we ku buryo nta kintu waba. Ugafata nk'intosho y'isarabwayi ukayigera ku mutwe we ukavuga uti wa mutwe we komera nk'isarabwayi. Ni mu buryo bw'imigenzo bakoreshaga nk'umwana yaba yaguye. Ni urugero, urumva nari nkubwiye uburyo intosho y'isarabwayi bayigera ku mutwe w'umwana, umutwe w'umwana ugakomera nk'isarabwayi. Umwana ashobora kuba yavunitse utazi uburyo wamuvura, utazi aho yavunikiye, utazi uburyo wamwunga. Umwana ashobora kuba yavunitse wari uzi ko ushobora kumuvura ukoresheje ubuhanga. Ugafata umwana ukamushyira ku nkoko ukamugosora, ukavuga uti ukamugosora ugenda uhuha, uvuga uti waba urwayi wenda kwirukanye, kira wa mwana we. Ako kanya umwana agahita akira ukoresheje imigenzo n'imiziririzo. Ni ukuvuga ngo kuvura, hari ukuntu ushobora kuvura umwana. Ibaza umwana uramugosoye, ntabwo wari uzi uburwayi arwaye, bakubwiye ngo yikubise hasi ariko ntuzi ahantu yaba yavunitse, ariko kumugosora gusa umwana ahise akira. Wari uzi ko ushobora kuvura umuntu utamukozeho ukoresheje amafoto gusa? Nk'umuntu urwaye za nyabingi bakakuzanira nk'ifoto ye, umuntu ari muri Amerika bakakuzanira nk'umukecuru ifoto ye ari muri Amerika yafashwe na za nyabingi, ugakoresha iyo foto ye gusa za nyabingi zimurimo zikamuvamo zikagenda. Umuntu ashobora kuba yafashwe n'ibisazi yirukanka ku gasozi, utabasha kumuboha ngo umuzane, utabasha kumuhambira ngo umuzane, ubundi ukazana ifoto ye gusa ukavuga amazina ye, wamara kuvuga amazina ye ukamenya ibisazi byamufashe, nimba ari za nyabingi z'iwabo, nimba ari za nyirabarera, nimba ari amahembe, nimba ari ibitega, nimba ari amashitani, nimba ari za gifaru, nimba ari amagini, ugahita ubibona ako kanya ugahita umuvura ukoresheje iyo foto ye, uwo muntu agahita akira. Wari uzi ko ushobora kuvura umurwayi agakira nta muti umuhaye? Abarwayi benshi cyane rero umuntu arabavura bagakira, kandi nanone ukoresheje umuti. Ni ukuvuga ngo rero ikintu twakora, wowe ushaka kugira ngo umenye ubuhanga, ubushakashatsi, iyi ni Waruziko. Waruziko ushobora kuba umuhanga, ushobora kuba umunyabwenge, uburyo ushobora gukora cyane kandi ukagira byinshi cyane ushobora kugeraho. Ni ukuvuga ngo rero Waruziko Yerusalemu ari umurwa ukomeye cyane wa Isiraheli, ni nayo mpamvu abahanga, abanyabwenge bavuga ngo nimusabire Yerusalemu muyifurize umugisha, kubera ko muri Yerusalemu hari byanditswe muri Bibiliya yuko Yerusalemu ari umurwa ukomeye cyane, Yerusalemu ari umurwa w'Imana, Yerusalemu ari umurwa wamanutse mu ijuru, Yerusalemu ari wo murwa Yesu azamanukiraho agashinga
ibirenge muri Yerusalemu, Yerusalemu yuko abantu bazayimaramo imyaka igihumbi bishima banezerewe, yuko Yerusalemu hazaba rumurwa ukomeye cyane, kandi abantu benshi cyane bazifuza gutura muri Yerusalemu. Ni nayo mpamvu Dawidi yavuze ngo nimusabire Yerusalemu, kubera ko Yerusalemu izagira gute, izagotwa. Yerusalemu izagotwa, batangire kugirwanya. Jya mu gitabo cy'umuhanuzi Zakariya igice cya 14. Hariya muri Zakariya igice cya 14, hariya muri Zakariya igice cya 14, amahanga menshi azatera Yerusalemu agitangira kuharwanya, ngo nuko marayika w'Uwiteka azamanuka atabare Yerusalemu. Yego, marayika w'Uwiteka azamanuka atabare Yerusalemu, kubera ko Yerusalemu n'ubundi izaba yatangiwe kurwana. Murabizi yuko iyi Yerusalemu hari ibihugu byinshi cyane bikikije Yerusalemu, harimo ibihugu by'Abarabu, kandi urabizi yuko Donald Trump ari we wemeje yuko Yerusalemu ari umurwa ukomeye cyane, yuko Donald Trump niwe wemeje yuko Yerusalemu ari umurwa mukuru wa Isiraheli. Ni nayo mpamvu muri Yerusalemu, kubera ko hari ibihugu bimwe na bimwe bitagiye byemera yuko Yerusalemu ari we murwa wa Isiraheli, ni nayo mpamvu ibihugu byinshi byanze gushyira ambasade hariya muri Isiraheli. Ni ukuvuga ngo hariya muri Yerusalemu hariyo ambasade nkeya cyane kabisa, bitewe n'uko ibihugu byinshi bitemera yuko Yerusalemu ari umurwa wa Isiraheli. Ni ukuvuga ngo ibihugu cyane cyane ibihugu by'Abarabu biba byifuza yuko Yerusalemu yakongera ikaba iy'Abarabu, ikongera ikava kuri Isiraheli. Ariko murabizi yuko Yerusalemu ari wo murwa w'Imana, kandi nawe murwa Imana izamanukiramo. Unabisome muri Zakariya igice cya 14, ngo Yesu azamanuka ashinga ibirenge ku musozi wa Yerayoni uherereye i Yerusalemu. Ni ukuvuga ngo Yesu namara gushinga ibirenge ku musozi wa Yerayoni, azarwanya ayo mahanga yateye Yerusalemu, azarwanya ayo moko yose azaba yahagurukiye ya ntambara ya Harimagedoni. Ni ukuvuga ngo iriya ntambara rero ya Harimagedoni azaba ari intambara y'isi yose. Ni nayo mpamvu bitwaro bya kirimbuzi ubona mahanga abacuri bitwaro bya kirimbuzi baba bitegura kurwanya, kuzarwanira intambara y'isi yose ya Harimagedoni. Ni ukuvuga ngo iyi ntambara azaba ariyo ntambara ya nyuma y'isi. Ni nayo mpamvu kubera ko mugenda mubona ibimenyetso ibiranga iyo ntambara ukuntu igenda itutumba, ubibona yuko amahanga menshi. Ni bo mpamvu bano Barabu babonye Joe Biden agiye ku buyobozi baravuga atazadufasha kugira ngo tubone Yerusalemu yacu. Ni ukuvuga ngo niki kimenyetso cya antikristu, iki kimenyetso cy'inyamaswa mubona mu byahishuwe 666, ni ukuvuga ngo kino kimenyetso kizajya ku ruhanga, mu ruhanga cyangwa mu kuboko. Ni ukuvuga ngo iki kimenyetso n'ubundi kirakora n'ubundi, uretse ko n'ibindi nabyo murabona ifaranga rimwe, isoko rimwe, ubutegetsi bumwe, amahoro amwe. Ni ukuvuga ngo iyi si turiho, turi ku isi y'amahoro. Ni iyo rero iyi si turiho niyo umwami azaza agakuraho. Yego, kuko isi yacu iriho amahoro, iriho ubumwe, iriho ubumwe bw'Uburayi, iriho ubumwe bwa Afurika. Ni ukuvuga ngo twese turakorera hamwe, turi mu mahoro. Kandi Yesu Bibiliya iravuga ngo mu gihe hazaba hari amahoro, bavuga ngo ni amahoro, nibwo y'umwami Imana azadutungura. Mu mahoro abantu bajya bakanywa, abantu bazaba bashyingiranwa, abantu bazaba banezerewe bishimye bagize gute, ni nabwo imperuka izahita iba. Ubundi iyi si yacu iriho amahoro, iriho umutekano, bitewe yuko n'ibihugu biri mu bumwe.
urumva isoko rimwe urayumva ifaranga rimwe urabyumva ubuyigo boroshye ingendo ubuyigo ibihugu bihahirana ubuyigo amahoro aramwe ubuyigo ingabo z'abiyu ubuyigo ingabo nyinshi cyane zijya mu butumwa bw'amahoro ubuyigo nyine hariho amahoro nyine ni ukuvuga ngo nta gihugu cyatera ikindi amahoro ibihugu bihita birwanya icyo gihugu kigiye gutera ikindi kubera ko turi mu bumwe bw'uburayi tukaba turi mu bumwe bw'isi yose ubu bwami murabuzi nyine ubu bwami turiho nyine ni nabwo bwa bwami bwa ya nyamaswa murabizi inyamaswa yavuye mu gitaka inyamaswa yavuye mu nyanja ni inyamaswa zagiye zihana ahantu ubutegetsi kandi ubu butegetsi bwa nyuma rero nibwo bwa buhanuzi Daniyeli yavuze bw'amano y'ibyuma n'ibumba ibumba n'ibyuma ubu bwami bwa nyuma rero bw'ibumba n'ibyuma ubu bwami nibwo bwa antikristo nibwo wa mubare 666 nibwo ubu bwami nyine nibwo burimo gukora nyine ni ubwami bw'isi yose nyine ni ubwami bwivanze kuko urabibona nyine hariho amahoro y'ubumwe bw'uburayi ni ukuvuga ngo rero ukuntu biba bimeze buriya bwami bwa nyuma buriya Daniyeli yavuze bw'amano y'ibyuma na nibumba ni ukuvuga ngo ariya mano y'ibyuma nibumba nibwo bwami bwa nyuma buri hano ku isi iyo bavuga ibyuma nibumba ni ukuvuga ngo ibyuma nibumba na mahanga yivanze n'abirabura n'abazungu bivanze bagakora ubwami bumwe nibyo by'amano y'ibyuma nibumba amano y'ibyuma nibumba n'ubu bwami turiho rero n'ubu bwami bwivanze bukorera hamwe bukayoborwa hamwe nk'uko Roma nyirisitu iyobora ubu bwami ari Roma nyirisitu kandi koko bukaba amadini yose se nimubizi ko ari mu rugaga arakorera hamwe itegeko rirava hamwe ni ukuvuga ngo hazabaho nyine kurimbuka gutunguranye hazabaho imbaraga azisumba byose kubera ko amahanga yose azatera Yerusalemu nk'uko biri muri Zakariya 14 kandi koko ntago ari byo byo ntago ari Zakariya wabivuze gusa na Daniyeli yarabivuze yuko amahanga yose azatera Yerusalemu na Zakariya yarabivuze yuko amahanga yose azatera Yerusalemu na Hezekiyeli yarabivuze yuko Gogi izatera Magogi amahanga yose azatera Yerusalemu n'ibyahishuwe nabyo bivuga yuko amahanga yose azatera Yerusalemu na Yesaya na yavuga yuko amahanga yose azatera Yerusalemu na Dawidi muri Zaburi aravuga ngo nimusengere Yerusalemu nimuyiririre nimuyiborogere muyisabire ngo kuko usengera Yerusalemu akayisabira azahabwa umugisha ni ukuvuga ngo abahanuzi bose bagiye bavuga yuko Yerusalemu izaterwa n'amahanga menshi ngarika gitangira ku irwanya ngo Imana nayo izayirwanya murabizi Yesu yabwiye Petero aramubwira ati njyewe nshaka kurwana nahamagara bamarayika ba Mikayeli ba Gaburiyeli bakaza bakandwanirira koko nibyo amahanga yose mu gihe azabateye Yerusalemu abamarayika bazamanuka barwanye n'aya mahanga bayatsinde Hezekiya murabizi yuko nawe yarasenze cyane Imana yohereza marayika w'umwicanyi uriya marayika w'umwicanyi araza yica abanzi bateye Hezekiya murabizi ko Hezekiya ari we wategetse muri Isiraheli nyine muri buri ya bwoko bw'Imana murabizi Herode nawe yigeze kwishyira hejuru avuga disikuru nk'aho ari Imana akimara kuvuga disikuru marayika w'Uwiteka aramanuka mu kubita urushyi aramuhombanya Herode ahitaba urunyo ni ukuvuga ngo n'uyu Hezekiya nawe igihe yasengaga marayika w'Uwiteka yaraje yica ingabo zateye Hezekiya murabizi na Pawulo igihe atarakizwa agiye kwica abakozi b'Imana ngo marayika w'inkota yamwitambitse mu nzira afite inkota amubuza kugenda buriya Pawulo iyo yibeshya agashaka gutambuka uriya marayika wari ufite inkota yiguhitamo kata umutwe murabizi yuko Yesuwa agiye gutera iyeriko
Yesu agiye gutera iyeriko yahuye na marayika w'Uwiteka, bahurira mu nzira amubaza ati witinya ndi bugufashe ku rugamba. Ni ukuvuga ngo hariho marayika murimbuzi, hariho marayika w'Uwiteka, hariho marayika w'urupfu ushikuza roho z'abantu. Ni ukuvuga ngo abantu benshi murabizi na Elisa, Elisa na w'igihe yasengaga cyane ingabo zamugose zishaka kumwica, nuko Elisa abwira Gihazi aramubwira ati witinya kuko tugoswe n'abamarayika bagose iyi imisozi. Nuko Elisa arasenga ati Mana humura amaso ya Gihazi abashe kubona abamarayika batugose. Nuko Elisa akimara gusenga amaso ya Gihazi arahumuka, noneho abona ingabo z'abamarayika ziri ku magare n'amafarashi zigose Elisa. Nuko Gihazi niyongera kugira ubwoba kuko yarabonye ingabo z'abamarayika zigose Elisa. Ni nayo mpamvu nyine iyi si yacu izakunjwa nk'umwambaro tugende duture mu ijuru rishya n'isishya. Murabizi yuko uyu Elisa yagiye mu ijuru azamuka mu igare ry'umuriro riramujyana mu ijuru. Murabizi yuko na Enoki nawe yagiye mu ijuru adapfuye. Hari ijuru rya gatatu, hari ijuru rya mbere, irya kabiri n'irya gatatu. Ni ukuvuga ngo twese tuzajya mu ijuru rishya n'isi nshya, aho tuzishima tukanezerwa. Azaba ari umunsi w'ibyishimo, umunsi w'amahoro, umunsi tuzishima tukanezerwa, kuko azaba ari igihe cyo kwishima, kubera yuko iyi si yacu irimo gusaza. Iyi si yacu igiye gukunjwa nk'umwambaro, habeho ijuru rishya, habeho n'isi nshya, aho tutazongera kurira, aho tutazongera kubabara ukundi. Ni ukuvuga ngo iyi si yacu izakurwaho. Murabizi ko nta gahora gahanze, ngo nuko nta gahora gahanze nyine. Ibi igihe kiragera intwari zikavaho. N'iyi si yacu rero, kandi uko mubibona nyine, mubibona ko isi yacu n'ubundi igenda isaza. Iyo urebye kano kayunguruzo k'ukwezi kagenda kangirika, iyo urebye abo bashakashatsi bajya mu byogajuru babona hari ibibuye bizamanukira iyi si, iyo urebye ukuntu iyi si yacu igenda yangirika, ibi byotsi byo mu nganda bigenda byangiza isi, iyo urebye ukuntu iyi si yacu igenda yangirika, iyo ubona imyanda myinshi bagenda banaga mu myanda amazi akangirika, cyangwa se urebye ukuntu abantu batema amashyamba bagatwika amashyamba, isi yacu ikagenda yangirika ku buryo dushobora no ku umwuzure bitewe n'amashyamba n'iki, cyangwa se tukaba mu butayu tukicwa n'izuba. Ni nayo mpamvu wowe ukurikirana iki kiganiro nakugira inama, ni tera ibiti. Jya utera ibiti ku misozi, utera ibiti mu rugo iwawe. Buriya ibiti bituma tubasha kubona imvura tukayibonera igihe, kandi n'izuba naryo tukaribonera igihe. Ariko rero ubu abantu benshi cyane bamashyamba uzareba amashyamba arangirika. Murabizi nk'ari amashyamba yo muri za Brazil muri Amerika, mukubona harimo kugenda shya yangirika, kandi ibi bintu uko bigenda byangirika. Murabizi ko isi ari umubumbe wikaraga nyine. Uko iyi si yacu igenda yangirika, ni nako ibigenda ishira. Abantu benshi nitwe tuzi iyi si yacu nitwe tuzayiyangiriza. Nk'ibi bitwaro bya kirimbuzi, murabona nk'ahantu igitwaro cya kirimbuzi aho bakirasiye, isi irangirika, abantu bakangirika, bikagira gute? Ni ukuvuga ngo umwana w'umuntu niwe uzanirangiriza n'isi. Ariko nubwo umwana w'umuntu azirangiriza iyi si, n'Imana ubwayo izirangiriza iyi si. Mu byahishuwe 22 haravuga hati, mbona isi nshya n'ijuru rishya, kuko ijuru rya kera rizaba ryakuweho n'isi turimo izaba yakuweho. Iyi si izezeshwa umuriro, n'ijuru naryo bazageza, kubera yuko Satani yasize aryanduje, yarirwaniyemo yica abamarayika, amaraso arameneka, amanukana 1/3 cy'abamarayika. Ni ukuvuga ngo Satani yangije iki? Yangije ijuru. Ijuru rero hazabaho ijuru rishya, habeho n'isi nshya. Ubwo umuntu azaba atuye mu isi nshya, azajya abasha no kugera mu ijuru rishya. Ni ukuvuga hazabaho imidugudu ibiri, ijuru rishya, ubundi ubu amajuru ni atatu, kuko Pawulo yaravuze ati ni njye muntu wazamutse nkagera mu ijuru rya gatatu. Hari ijuru rya mbere, irya kabiri n'irya gatatu. Ariko noneho ayo majuru atatu azakurwaho, habeho ijuru rimwe n'isi imwe. Uzaba uri mu isi nshya,
azaba yemerewe no kujya mu ijuru rishya. Ujye uva mu isi nshya ugende utembere no mu ijuru rishya, uve mu ijuru rishya uze utembere no mu isi nshya. Sawa, ubutaha tuzabagezaho waruziko y'ubutaha, waruziko se uzaba mu ijuru rishya no mu isi nshya, hose ukazajya uhatembera kandi ukazajya utembera udakoresheje indege, udakoresheje imodoka, ahubwo ukoresheje amababa mu mugongo. Uzamera amababa, ujye uguruka utembere mu isi nshya, wongere uguruke utembere mu isi nshya. Uzamera amababa nk'abamarayika, ujye uguruka mu kirere utembere isi nshya, utembere n'ijuru rishya. Bizaba ejo bundi, dore birimo kuza, ibimenyetso birimo kugaragara. Hahirwa abamesera ibishura byabo mu maraso ya Yesu Kristo, kuko Umwami Imana azabatabara. Waruzi ko rero y'ubutaha tuzababwira uburyo umuntu ashobora gukira indwara z'ibyorezo zagiye zinanirana, uburyo umuntu yakira ibyorezo byagiye bitera, yaba za Ebola, yaba ari za kanseri, za sida, yaba ari za COVID, mbese ibirwara by'ibyorezo uburyo wabyirinda n'uburyo wakira ibyo byorezo. Tuzabibabwira muri episode y'ubutaha yitwa Waruziko y'ubutaha. Tuzabibabwira, tubabwire n'imiti ibivura.